Ndabashoboje. Uyu munsi tugiye kwinjira mu ishyamba rikomeye cyane, ishyamba rinini cyane ku isi, Amazone. Ishyamba rya Amazone niryo rifite amasenga manini ndetse niryo ricumbikiye inyamaswa nyinshi kuri isi. Amazone ni ishyamba ririmo ibiti birebire cyane, ni ishyamba ririmo ibiti birya inyama, bishobora kurya inyamaswa nk'imbwa n'izindi nyamaswa cyangwa se n'abantu. Kandi none iri shyamba ryenda kungana n'Uburayi ukuyemo ubwami bw'Ubwongereza gusa. Kandi iri shyamba rikubye Ubufaransa inshuro zirenga 10 mu bunini. Ishyamba rya Amazone niryo rituwe n'ikiremwa muntu kitazi iby'iterambere rya internet, kitazi ibiribwa, kitazi imodoka, kitajya kibona ama etage, kitazi imyambaro, ntibanamenye iby'imiti ya kizungu cyangwa se ibyo kwibagisha. Abasonga butaka bwo mu bwoko bw'aba Indizienne. Iri shyamba kandi naryo rikorerwamo ubucuruzi bwa miliyari nyinshi, mu bucuruzi bw'amadolari, mu bucuruzi bw'imbaho ndetse n'amabuye y'agaciro. Ishyamba rya kabiri mu bunini bwa kimeza mu yari ku isi kugeza aya magingo aya, uretse Taiga yambukiranya imigabane ibiri, nta rindi shyamba riyingayinga Amazone. Mu kiganiro isi tutuye munsi tugiye gutembera ishyamba rya Amazone, ishyamba ry'ibiti birebire ku buryo igiti kigufi gishobora kujya metero 20 z'uburebure. Nitwa Tom, akaba ngiye ubagize iki kiganiro. Ndakwibutsa uko subscribe n'ubu utarayikoze, kandi iyi video nimba wayikunze ukore like. Ngo ikaze. Brazil ni ishashobiri bya gatatu by'ishyamba rya Amazone. Ibindi bihugu bisigaye bigasaranganya kimwe cya gatatu gisigaye by'ishyamba rya Amazone. Uretse Brazil ifata igice kinini, ibindi bihugu bihurira kuri Amazone ni Peru, Colombia, Equateur, Venezuela, Suriname, Bolivia n'ibirwa bya Guyane by'Ubufaransa. Ku nshuro ya mbere ijambo Amazone ryakoreshejwe na Carvalho Gaspar, inkomarume yo muri Espagne yazengurukaga ibice bya Amerika y'Epfo mu 1543. Biza gushimanywa n'umushakashatsi Jean Costo Herrera, yabyanditse mu gitabo cye ashaka kuvuga umugezi munini ku nkombe ariho abagore b'abarwanyi nk'uko amaso yari yarabibonye. Ku nkombe y'imigezi ya Amazone yose mu mwaka w'1500 abaga hatuye basangwa butaka, ariko abagore n'abakecuru babaga bafora miheto bari mu mashyamba manini anyurwamo n'imigezi karundura. Guhera icyo gihe umugezi munini uzenguruka Amerika y'Epfo wiswe Amazone, n'inkeramucyamo zizitanye cyane byose bihita bifata izina rya Amazone. Abashakashatsi mu by'ibisigara amatongo bemeje ko iri shyamba rimaze imyaka 50 iri shyamba ribayeho. Kuramba kungana gutya kw'iri shyamba ngo biterwa n'imyuka ishyushye cyane iva mu iri shyamba, igizwe n'amoko y'imyuka itandukanye, byose bicuncumuka mu nyanja ya Atlantika. Imyuka izengurutse ku ishyamba riherereye mu ibariro izenguruka isi nka zone tropicale. Kuvuga ko ibyokotsi by'ibirunga ndetse n'imiyaga byabayeho mamiliyoni ndetse n'imyaka ishize, ibyo byatumye abahizimira by'inyamaswa zatura ku isi zo mu bwoko nka dinosaur. Nyuma y'izimira rero ngo mu biharabugiye bimeze nk'uruhira byatwitse n'urukoma bya maguma bikomoka mu isi, abariho hakomotse ibimera bishyashya ahantu hatari hari ikimera, bishashe ku buso bwa miliyoni 3 kilometero kare. Amoko menshi y'ibyatsi, ibiti, urubobi, ibiyege byose bizamuka muri ubwo butaka buninda kandi bwera, bwiganjemo ifumbire imeze nk'iy'uruhira. Ku buso bunini cyane bibyara ishyamba rya Amazone, rimwe mu mashyamba afatwa nk'ashaje ku isi. Ni ishyamba none bifata nka kimwe mu moteri by'imera ku isi. Ubushakashatsi bwagaragaje ko iri shyamba rya Amazone harimo udusimba tw'amoko menshi tugabanyije muri miliyoni zigera muri 500, ibihumbi 40 by'ubwoko bw'ibihingwa n'ubwoko bw'amafi 2200 byuzuye mu bidendeze n'ibishanga byuzuye mu ishyamba rya Amazone. Ni ishyamba kandi rifite inyoni nyinshi ku isi zibarirwa mu moko 1898, n'ubwoko bw'inyamabere z'inyagasozi zibarirwa mu 1804. Ubwoko bw'ibikeri n'imitubu by'amagaragamba bigabanyije mu moko 428, mu gihe ibikururanda byose biteranyije bigabanyije mu moko 308. Ibisimba n'amoko y'inyamaswa yose bibarizwa muri amazi barirwa muri za miliyoni. Bimwe bitungwa n'ibindi bisimba bito kuri byo, ibindi bitungwa no kurisha, mu gihe hari ibindi bisimba nk'amafi nk'ibikururanda bitungwa n'ubuvungukira bw'amababi agwa hasi bivuye mu ishyamba, yabanje gukorwa uruvangavange bw'umwanda usa nk'utunga amafi n'ibikururanda. Muri rusange ibikoko bitagira utirigonga abashakashatsi basanze muri Amazone bivuga ko bibarirwa mu moko barenga 128. Naho kimwe cya kabiri cy'inyoni z'uteranye zose ziba ku isi zibarirwa muri ishyamba rya Amazone. Ngiye nanone kimwe cya gatanu cy'amafi yose isi itunze abarirwa muri ishyamba rya Amazone.
Pira oko ni ifi karundura iri mu ishyamba rya Amazon. Ni ifi itunzwe n'ibisigazwa by'ibimera byenda gusaza, igoye cyane kuyiroba. Ipima ibiro 200 na metero 3 z'uburebure kandi izi koga ku muvuduko wo hejuru, ku buryo mu mazi magari iri koga iyo nta cyitangira. Bivuga ko umuvuduko wayo ungana nk'ubwato bwa gisirikare, bwihuta cyane. Ubu bushakashatsi bwagaragaje ko byibura ku kilometero karimwe ubutaka bwa Amazon buba butwikiriwe n'ubwoko bw'ibiti baregwa mu bihumbi 50 n'ibyatsi birandaranda baregwa mu moko 150. Mu myaka ine ishize ubushakashatsi bwagaragaje ko havumbuwe andi moko 101 y'inyamaswa zitari zaravumbuwe, ariko inyinshi muri izi nyamaswa ni ibikururanda. Ni ishyamba ririmo inzoka z'inkazi zo mu bwoko bw'uruziramire n'inzoka z'inshira ndende cyane z'indyanyama zihiga udusimba duto. Chironeus ni ubwoko bw'inzoka ndende iba muri iri shyamba. Ifite umubyimba ungana nk'uw'ingiga y'igiti nini n'uburebure bwa metero hagati y'10 na 15. Yavumbuwe muri Amazon mu mwaka wa 2010 na Philippe Koch, umushakashatsi w'umubirigi ukorera ikigo Institut Royal Naturel Belgique. Harimo inyamaswa zimeze nk'abantu n'inkende ziteye ukwazo mu maso zo mu bwoko bwa Senge caricensis na Senge caricantensis. Zose zifite ubuvumo n'amasenga muri Amazon. Mu 2010 kandi abashakashatsi bavumbuye ubwoko bw'amasaturana n'udusamunyiga by'agasozi by'inkazi, byose bifite indiri muri iri shyamba rya Amazon. Ariko abashakashatsi basanzwe hari andi moko yarasanzwe batari baravumbuye. Hari n'ibindi bisimba byinshi bitamenyerewe mu mashyamba yari yose biri muri Amazon. Inzoka z'uruziramire n'ingonokera nini zo muri Amazon ngo zishobora kuramba hagati y'imyaka 25 na 40, kandi nyinshi muri izi ngo ntago zijya zihohotera ikiremwamuntu, kuko mu moko y'inzoka arenga 2900 ziba muri iri shyamba rya Amazon. 10% gusa byo muri aya moko niyo ashobora kuvomereza ubumara ku kiremwamuntu, izindi zisigaye ngo ntago zijya abantu. Zimwe muri izi nzoka ngiyo ziruka nka zinyerera ku byatsi zishobora gukora ibirometero 6 ku isaha, kandi zikaba zakora ibirometero 30 zidahagaze zitaruhutse. Buri kilometero kimwe kare muri ishyamba rya Amazon kiba gifite 90 n'ibiti 900 byose bizima bihagaze bwo bisobekeranye n'ubwoko bw'ibyatsi birandaranda bisobekeranye kujya mu bushorishori bw'ibiti. Imiterere y'ibiti n'ibyatsi bisobekeranye kubera kurandaranda. Ibi bisobanuye ko ibice bimwe muri ishyamba bigoye kubyinjiramo kandi bigoye kubonamo inzira, uretse abarikandagiramo gusa mu buryo bw'ubushakashatsi n'abandi barimenyereye babasanga butaka. Mu 2013 ubushakashatsi bwagaragaje ko ibibazo bya rutwitsi na barushimusi bibangamiye cyane ubusugire bw'iri shyamba. 1/5 cy'ibiti byo muri iri shyamba cyamaze gutsembwa kubera imirimo y'ubuhinzi n'ubworozi n'imirimo y'ubuhinzi ya hato na hato, byose bikorwa n'abasanga butaka baba mu iryo shyamba bitwa abazowe. Mu myaka 10 ishize ubuso bw'ishyamba rya Amazon byagabanutse metero kare 2580, hafi 10% by'iri shyamba. Ikigo cya Brazil gishinzwe ubushakashatsi bw'ikirere cyakoresheje amafoto arenga 200 bya satellite. Aya mafoto agaragaza ko Amazon yahombye ibice binini byarimo umukenke ku rwego rwa 11%. Banki y'Isi ivuga ko nta gikozwe 40% bizaba byarashizeho mu mwaka wa 2050. Iyi mpamvu yatuma umubumbe urushaho guhura n'ubushyuhe bukabije n'ibiza by'inkubi n'umuyaga n'inkangu zikomeye. Abasanga butaka bitwa abazowe nibo benshi batuye muri ishyamba no mu nkengero zaryo. Bamwe muri aba barituye bahinga ubutaka, ariko bagenda bimuka. Ibyitwa mu Gifaransa nomadisme. Uko bimuka niko bavumbura ibindi bice by'ubutaka bwera kurushaho bari bari, kandi bakangiza imera n'ubwoko bw'ibiti bahasanze, bakirukana n'inyamaswa. Guhinga kwabo ndetse no kurandura ibimera ni imwe birushaho kwangiza iri shyamba rya Amazon. Ubucuruzi bukorerwa muri iri shyamba nabwo ni indi mpamvu izatera irimbuka ry'iri shyamba rya Amazon nimba nta gihindutse. Muri iri shyamba haborega ibihumbi by'imihanda za kaburimbo ikomeye inyura mu ishyamba rwagati, yubatswe mu buryo butemewe n'amategeko n'abarushimusi mpuzamahanga bakora ubucuruzi bw'imbaho. Ibiti byiza by'inganzamarumbo kandi bigororotse byari imbaho zikomeye bibarizwa hagati muri iri shyamba. Aho bibarizwa rero hari imishoro y'imihanda igana ku nganda zirwa zisatagura imbaho zo muri ibi biti, zigatwarwa n'ibihumbi by'amakamyo akururana. Umunsi ku munsi ibiti byo muri ishyamba rya Amazon biratemwa, kandi nta wishingiye gutera n'igiti na kimwe. Uburebure bw'ibirometero 170
buriho imihanda minini kandi miremire iciye mu ishyamba rwagati muri aya mashyamba ushobora kumva urusaku rw'inyiro za kizungu yirirwa acamo kabiri ibiti byo muri iri shyamba, ndetse ukaba wanahabona amahema agezweho y'abanyaburayi baje gutunda imbaho bazitwara iwabo. Ishyamba rya Amazon ryo rya mbere rifatwa nk'aho rifasha umuntu kurinda imyuka ihumanya, rikaba irya mbere no kuyungura umwuka woherezwa mu kirere ngo tuwuhumeke. Ubushakashatsi bwagaragaje ko iri shyamba riyongobeza toni muri miliyari z'ibyuka bya karuboni, ariko iyangirika ry'iri shyamba ashobora kuzaganukaho amatoni ya miliyari ibyuka byanduza birikwirakwira muri rubanda tukabihumeka, mu gihe iri shyamba ryari rikomeje kwangirika. Iri shyamba ryahawe akabyiniro ka poumon de la terre cyangwa se ibihaha by'isi kubera gutuma isi ihumeka neza. Nibyo bituma Brazil ibihugu biyegereye bibona umwuka uyunguruye, bikaba inkomoko y'imvura igereranyije ndetse bikaba n'uruhurirane rw'ubushyuhe. Rimwe na rimwe ikirere cya Amerika y'Epfo kigaherera. Muri mugomba kumenya muri iri shyamba niko Amazon ari ishyamba rya kabiri ku isi nyuma rya Taiga. Ishyamba rya mbere rituruka mu Burayi rikambuka muri Amerika, Amazon ikaba iya kabiri kuri byo. Menya kandi ko iri shyamba rigize kimwe cya kabiri cy'iteranyo cy'amashyamba yose abarirwa hagati ya za tropike, ubariyemo n'amashyamba manini abarirwa kuri za koma y'isi. Icyitwa ikinyabuzima cyose kitari umuntu. Menya ko mu bucuruzi iri shyamba rikorerwamo n'amakompanyi manini ahabwa amasoko na Brazil yose atangwa miliyoni 300 z'amadolari buri mwaka yinjiza nk'imisoro mu isanduku ya leta ya Brazil. Nyinshi muri izi kompanyi zisatura imbaho, izindi zigatwara ingiga zikoreshwa mu nganda z'ibyayi. Izindi kompanyi zirenga 20 ziri muri iri shyamba yarangije kubona ibyangombwa bimwe gukora ubucuruzi muri iri shyamba no gushinga inganda muri Amazon rwagati. Ibintu bizazamura umusaruro w'ibicuruzi. Gusa ariko ibi bikorwa umuryango w'abibumbye wabiteye imboni uvuga ko ibikorwa bigamije kuzahindura imihindagurikire y'ikirere hatabayeho kubungabunga amazi n'ibiyaga n'imigezi ndetse n'ishyamba rya Amazon ubwaryo. Umuryango w'abibumbye wasabye ibihugu bikora kuri ishyamba byose kudategeza ba rwiyemezamirimo n'abashoramari ubusugire bw'iri shyamba kutariteragura hejuru nk'uko bishakiye. Kandi iri shyamba rifite ibiti bishobora kurya inyamaswa ndetse bishobora no kuba byarya umuntu. Amazon irimo ibiti biteye ukwabyo, harimo ibiti byitwa arbre cannibale cyangwa se Leucas delicata. Ni ibiti bifite ubushobozi bwo kuyongobeza umuntu cyangwa se inyamaswa yindi yaba iri hafi yacyo. Imiterere y'ibi biti isa n'amayobera ituma habaho kwasima by'ibikohwa bigize bino biti, ikamiraza ikiremwa gifite amaraso gicaracara hafi y'aho ngaho. Bwa mbere ibiti byavumbuwe mu ishyamba rya Madagascar ari mu 1878, bivumbuwe n'umushakashatsi w'Umudage Karl Lewicz, aza no kubyandika mu gitabo cye cyitwa Souvenirs de Madagascar. Uyu mushakashatsi yatunguwe no kubona igiti cyasama kigaconshomera imbwa bari bari kumwe, ariko aza no kuvumbura ko bijya binatamira gake gake abasanga butaka bavukiye muri Madagascar. Imiterere y'ibi biti usanga bifite ibikoba byasamye cyangwa se bikuvumbura bitewe n'imiterere y'ikirere no kwihinduranya k'ubukonje cyangwa se ubushyuhe. Ibi biti nano byitwa peperade ngo bishobora kuba imisozi ifite ubutumburuke bwa metero 1600 gusubiza hejuru. Ubwoko bw'ibiterere ngo byavumbuwe mu ishyamba rya Madagascar ngo binaba ku bwinshi muri ishyamba rya Amazon mu bice bifite ubutumburuke buri hejuru. Amazon niryo shyamba ririmo imyuka mibi ndetse n'amagini, kandi ngo niryo shyamba rikorerwamo imigenzo ya gipfumu. Abavuzi gakondo bo muri Amerika y'Epfo bose bakora imiti muri iri shyamba rya Amazon, kandi ngo inkengero z'iri shyamba ryubatsemo indaro nyinshi zitandukanye z'abazimu. Byose bikaba bikorwa n'abapfumu bo mu kano gace ndetse n'abasangwa butaka bo muri Amazon. Ibiti byinshi biteye ukwabyo bitaboneka ahandi, n'amabuye agegenye neza ku buryo butangaje, kimwe n'amasaro abengerana yakonkobotse ku biti by'ibimera byo muri iryo shyamba. Ngo ni umukiro kubakoresha amarozi ndetse n'imigenzo y'abapfumu, kandi ngo iri shyamba ryo rikorerwamo imihango ndetse no kwimika abami gakondo b'abasangwa butaka bo muri Brazil, Peru ndetse na Mexique. Ndagushimiye ko wadutije umwanya tukabana muri kino kiganiro. Iki ni ikiganiro dutuye mu gikurikira kuri YouTube channel Nibyo Gatanu TV, kandi mukamwakizwaho na Tom. Ndabashimiye, Uwiteka akomeze abahire.